tukongeye kubasuza kandi tubahe ikaze bakunze Imana imidiyo reka tuganire noneho reka turebe ese ubundi ni izihe mpamvu umuntu akwiye gushingiraho mu gihe agiye gushaka waba ugiye gushaka umugore cyangwa umugabo ni izihe mpamvu ukwiye gushingiraho abantu bashakana kubera impamvu zitandukanye zimwe ziba ari nziza naho izindi aba ari mbi muri iyi minsi kandi abashakanye benshi baratsindwa kuko batumva neza impamvu n'amahame y'urushako ruhamye ibi bituma bashakana bashingiye ku mpamvu zitanoze ari aribyo bibangamira umubano w'igihe kirekire ugasanga abantu barabanya bagahita barekeraho bigashobora no gutanga umusaruro mubi w'ubutane hagati yabo ubwo turavuga divorce. nta n'umwe ukwiriye gushaka atabanje gusubiza ikibazo kuki ngiye gushaka kuki? umuntu akwiye kandi kubitekerezaho hakiri kare bikazakurinda ibibazo byinshi birimo akababaro no kwicuza kumenya impamvu ushaka gushinga urugo bikurinda gufata icyemezo kibi kugira ngo utazashaka utashaka gushaka hari igihe umuntu ashobora gushaka adashaka gushaka kubera ko ubumenyi ari ingenzi cyane kugira ngo intsinzi igerweho ni ngombwa kumenya zimwe mu mpamvu zitari nziza zikunze kubaho ndetse abantu bakazigenderaho bitegura kurushinga hari urutonde rw'impamvu icumi urutonde rushingiye ku byavuye mu bushakashatsi bwakozwe ku bashakanye benshi mu buzima busanzwe iyo ibintu ntibizagusunikire gushinga urugo kuko uzaba uhubutse uzaba wubatse urutazaramba dore izo mpamvu icumi kwihimura ku babyeyi wabyemera utabyemera abantu benshi bafata umwanzuro wo gushaka bagamije kwihimura ku babyeyi babo aho usanga umuntu agira ati ndambiwe gutegekwa no gukora ibyo bambwiye byose bityo ntabwo ngomba kuguma hano ngomba kujya kubaka urugo rwanjye abandi bahitamo gushaka bitewe no kurakarira ababyeyi babo kuko babangiye inshuti iyi nzi ko ishobora gutera umuntu gukora igikorwa cy'ubupfu agashaka atabanje kubitekerezaho kurongora cyangwa kurongora uguteshe agaciro ababyeyi ni igikorwa kitaboneye namba amarangamutima arengeje urugero ni mabi cyane umujinya n'inzika ni bibi kuko ibi byangiza umubano w'igihe kirekire ikenewe kugira ngo umuntu icyo imiti igenewe kugira ngo umuntu agire icyo ageraho ni urukundo ubwitange n'ubudahemuka iyi mico igira uruhare rwa kabiri inyuma y'impumvinyamakuru itera umuntu gushaka wishaka ushaka kwihimura ku babyeyi hari n'ukuntu abantu baba bagufata bakagufata nk'umuntu wananiranye kandi mu buryo utarananiranye hanyuma wabona umuntu ukubaza izina ugahita uvuga ati reka nshake mbemeze ko ntananiranye mbere koko nanjye nakora ubukwe mfite inshuti yanjye mbere koko nanjye nakora ubukwe impamvu ya kabiri ni uguhunga urugo rutarimo umunezero abantu bamwe bakurira mu bihe bitameze neza cyangwa se bigoye mu rugo ugasanga iwanyu bararwana cyangwa se uba muri famiye ahantu batagukunda aha icyo baba bashaka gukora ni uguhunga hashobora kubaho ihohoterwa rishingiye ku mubiri mu magambo umuntu akagutuka cyangwa se urubo mu rugo rugutoteza cyangwa se ibiyobyabwenge abana bo muri urwo rugo bagafata umwanzuro wo gushaka ngo bahunge ibyo bibazo ariko si siwo muti kuko uri guhunga urugo ujya mu rugo utateguye wihishaka gutabanje kubitegura ushobora kwimuka aho hantu ukajya ahantu hatekanye ariko wihishaka utabiteguye ngo uri guhunga ibibazo ikindi ni ukwitekerezaho mu buryo bubi ikibabaje abantu bashaka biturutse ku mitekerereze itari myiza aho umuntu yumva ko ari hasi cyane kandi ko ntacyo ashoboye ko akeneye gushaka kugira ngo agire agaciro ugashaka umugore kugira ngo abantu bakubahe niba wabaga muri bagusuzugura ugashaka kubemeza ko nawe ushoboye kugira ngo abantu bakubye ko nawe uri umugabo ururushaku ruba rufite ikibazo mu by'ukuri iyo abantu babiri bahuriye mu rushako bafite icyo kibazo cyo kwitekerezaho nabi bibaviramo ingaruka mbi kwitekerezaho nabi ntibikemura ikibazo na kimwe ahubwo twese tugomba kuba twihesha agaciro mu mibanire yacu na ukumva ukumva ko ko ufite ubwawe yawe washatse umugabo cyangwa umugore ubu yaguhuka si ngombwa iki ni gushaka kubera ko wakomeretse abantu bakomerekeye mu rukundo usanga barahemukiwe cyangwa barababajwe n'abakunzi babo ba mbere mu rwego rwo kubikemura no kwihesha amahoro bahita bihutisha gushaka ngo babonye inshuti ya kabiri nyamara ntibareke ngo babanze barebe barebe kureba bitekerezeho bavuga ngo ese ni uyu nguyu ese igihe kirageze kubera iki ngiyi ngiye gukora iki ryari nzabikora gute mbikorane n'andi uru rushako rero kubera ko uba ukomeretse ntabwo ruba rwatekerejwe ahubwo biba ari uburyo bwo korosa korosa umubabaro cyangwa se koroshya ubuzima no kwigaragaza ukundi kuntu ngo ubone amahoro ngo ubone ko abantu babone ko nta kibazo ufite ibi si ibyo uru rushako ni rubi kandi rutera ibibazo aha ni ahantu ugera mu rugo ugasanga urababaye twavuga ngo basi niyo nguma kubera ko ari imeze ikindi ni ugutinya gusigara wenyine iki kintu gikunda kugira ingaruka ku bantu bombi umugabo n'umugore ariko ku mugore niho gikabije kurushaho muri iki gihe cy'iterambere abakobwa benshi batangira kugira ubwoba iyo bageze ku myaka mirongo itatu batarashaka aha niho intekerezo zitangira kuba mbi yibaza abo twiganye barashatse inshuti zanyu zose zirashatse none nsigaye ngiyenyine ni ikihe kibazo mfite fureshi ofu sosho gurupusi twavuga ngo abana turirimba bose barashatse abo twagenewe bose barashatse inshuti zanjye n'iyo usigaye naragumiwe abagabo n'abiryo kose bararikora aho usanga batinya kuba ingaragu ubuzima bwabo bwose abagabo bamwe barongora abagore batababereye cyangwa se batanakunze kubera kuvuga ngo nange bamenye ko undi umugabo nange ndashoboye wana. iyo umuntu arongoye kubera gutinya gusigara wenyine bituma uhura n'ibibazo by'ahazaza pe nta guhubaho wishimye kuko uba warurunguwe utabitekerejeho bamwe gutinya kwigenga hari igihe umuntu abona amafaranga umusore cyane cyane iwe bikunda kubaho akavuga ngo ntidashaka umugore azajya mu misindisha ukamushaka nka protekisiyo yawe ukamushaka kugira ngo ubone umutekano oya banza utekereze neza impamvu yo gushaka impamvu yo gushaka igihe icyo cyose irenze icyo ngicyo irenze kuba wabona protekisiyo ku mugore wawe irenze kuba wabona protekisiyo ku bana bawe ngo bizatuma nsevingwa ibyo ntabwo ari byo bituma ushaka ikindi ni ugutinya kubabaza undi muntu bibaho cyane ko umuntu afata icyemezo cyo gushaka atabitekerejeho cyane urugero niba umuhungu n'umukobwa bakundana ugasanga umukobwa arashaka gushaka ariko umuhungu ntabishaka bibaho cyane hari igihe umukobwa n'umuhungu bakundana bakaganira ku bijyanye no kubana hanyuma umwe muri bo akaba atarabyumva neza pe ariko kubera ko uba umukunda kandi utifuza kumubabaza ugafata umwanzuro wo kubana nawe akabikora ngo akunda mukize ya ndwara benshi bita ngo ni indege mwenyura urushako narwo nta mahirwe yo kuramba rugira birangira mu kwicuza waza utekereze neza impamvu ushaka gushaka wibaze ngo igihe kirageze kubera ngiye kubikora ngiye kubikorana n'andi ikindi ni ukugira ngo utababaze uwo mwari inshuti mu buzima busanzwe si byiza na gato gufata icyemezo cyo gushaka ukabikora hagamijwe kwirinda kubabaza uwo mwari inshuti kuko bigira ingaruka mbi mu buzima bwanyu bw'ahazaza nk'umuntu umuriye inshuti cyangwa akugira inama ntabwo bivuga ko mwashakana hari igihe umusore aba agira inama umukobwa runaka uko agenda abikora kenshi bigatuma uyu musore afata umwanzuro wo gushakana n'uyu mukobwa kugira ngo ajye aho amuha iyo serivisi uya mu by'ukuri uru ntabwo ari iki mwagombye gushingiraho guhe inama mugenzi wawe wabikorana nyuma ukamureka ntago umuntu uguha inama buri wese we uri uko mwabana mu by'ukuri urushako rwiza ni uruhuza umugabo n'umugore nk'abafatanyabikorwa bangana bombi bakuze bombi bakuze mu marangamutima kandi bafitanye urukundo rwo kubana. bana umuntu rero kugira ngo utamubabaza ikindi ni ukubera gukora imibonano bitsina hari inyigisho ishaje ivuga ko abantu bashaka n'abarabanje gukora imibonano mpuzabitsina nyamara iyo batasezeranye byemewe n'amategeko biba ari icyaha imibonano mpuzabitsina yemewe gusa mu gihe abantu bashingiranwe kwifata ukirinda imibonano mpuzabitsina niyo myitwariro yonyine ikwiriye abantu bakiri abakobwa cyangwa se abasore kugira ngo bashingiranwe cyane cyane abizera kristo ni ubusambanyi iyo mubikoze mbere yo gushakana ibintu bikurura umuvumo n'urwo rugo rwanyu bishobora no gutuma muhararukwa na vuba kuko muba mwaramenyeranye igikurikira iki ni ugucana inyuma bikazabyara gutanya ugasanga umuntu aravuga ati na waramagugaha n'abandi ikindi ni ukubera gutwita gutwita ntabwo ariyo mpamvu nyamukuru yatuma umuntu ashaka nubwo bimeze bityo gutwita byonyine ntabwo ari impamvu ihagije yo kugushyingira urebye gutwita ni igihamya cy'umubonano mpuzabitsina gusa ntabwo byanze bikunze byerekana ko hari urukundo hagati y'umugabo n'umugore wasamye uwo mwana ikosa rimwe higaye akagombye gutuma umuntu atakaza icyizere cy'ubuzima bwose bw'ejo hazaza hari abantu benshi basamye babjyana abana batarashyingiranye nyuma baza gukora ubukwe bwiza n'abandi muri make gutwita ntabwo byatuma ushaka igitaraganya ahubwo wakwiha imana ukihanika kubabarira ugategereza uwo wisezerano hari igihe ushobora kuryamana n'umuntu mudakundana utanagukunda murahuye bwa mbere ukagutinda ati “ kamve kujyayo mama yanyica banyica oya ntabwo gutwita ntabwo uburenganzira bwo kujya gushaka ubuzima bwawe bwose bwazababara kandi hari abantu babyaye babayeho bishimye tukaba turi kubabwira impamvu idakwiriye gushingiraho mu gihe ugiye gushaka iya mbere ni ukwihimura ku babyeyi ni ukwiye kwimura ku babyeyi ngo ushaka kubereka ko nawe ukazi ikindi ni uguhunga urugo rutarimo umunezero ni ku kuba mu rugo hari ibibazo ni ukwiye guhunga kugira ngo ujye kuba mu rugo rwawe kuba harimo umunezero guhunga urugo rutarimo umunezero kuba uri ahantu hadatekanye hatakwishimishije ntabwo bikwiye ko utuma ufata umwanzuro wo gushaka banza urebe neza niba ugiye ahantu ho kujya iki ni ugutekerezaho mu buryo bubi iki ni ugushaka kubera ko wakomeretse wibikora ikintu ni ugutinya gusigara wenyine ko buri wenyine nta kibazo kugira ngo ujye mu rugo uzamaramo kabiri konyine iki ni ugutinya kwigenga ikintu ni ugutinya kubabaza undi muntu wamubabaza kugira ngo mujye gushakana mu mabazanyi mubaze n'abana banyu ikindi ni ukugira ngo utabaze uwo mwari inshuti mu buzima busanzwe kuba umuntu ari inshuti yawe ntabwo bivuze ko mwabana abantu bose muri inshuti siko mu zabana ikindi ni ukubera gukora imibonano mpuzabitsina kuba wakoze umubonano mpuzabitsina n'umuntu hari umukobwa ushobora kugenda bakamukingirana hanyuma bamara gukora imibonano mpuzabitsina akavuga ngo ndahagume nyamara kandi uwo muntu ntazagukunda muzabyarana umwana amarangamutima ye ntazayasangira nawe ntago ari ibyo ikintu ni ugutinya gutwita gutwita ntago ari impamvu yatuma ushaka twari turi kubagezaho impamvu icumi udakwiriye gushingiraho ushinga urugo reka mbashimire nitwa viviane niba ufite igitekerezo cyangwa ikifuzo wifuza kutugezaho twandikire muri komenti ndabashimiye ese wowe wumva ari iyihe mpamvu yindi umuntu yagakwiye atagakwiye gushingiraho agiye gushaka ubu utaha tuzabagezeho impamvu umuntu yagakwiye gushingiraho kugira ngo ashake ndabashimiye cyawe